inshuti ya Kristo yibona udashaka ntabwo ari impamvu z'ukuri mubi, yibona uko rugahomba ntabwo ari impamvu z'ukuri udashoboye gukora, yibona wiga ntubona akazi si impamvu z'uko utagize amanota meza, yibona ushaka ukabona urushako ruraguhungabanya si impamvu y'uko udafite ubwenge bwo kubaka, yibona ubyara yibona utwita ntubyare si impamvu z'ukuba uyu munsi wa none umurura wawe udakora, ndetse n'abaganga barakubwiye ngo uri muzima nta kibazo ufite. Abantu iyo bakureba baravuga bati ntabwo twumva impamvu urugo rusenyuka n'ubuhanga uyu mugabo afite n'umugore, ariko diamond y'Akanyakanani, diamond yahuvuka, diamond ya gakondo yaho tuvuka. Data mu izina rya Yesu nongeye kugushimira kubw'iki gitondo, kubwa bene data, kubw'abanyarwanda, Uwiteka Imana ikomeye, kubw'amahirwe uduhaye mwami Imana yo kuvugana na bene wacu ndetse no gukora mu gihugu cyacu, tugushimira n'ubuyobozi bwacu. Reka iki gitondo Uwiteka Imana nyiringabo uhumugisha abatwumva mu izina rya Yesu, udutumye kubw'ijambo ryawe, udutumye kubw'umucyo w'imbaraga zawe, uradutumye Uwiteka Imana ikomeye kugira ngo tubashe kuvugana n'abera bawe n'abantu bawe n'ubwoko bwawe. Reka imitima yabo icyungukire kumva ijambo ryawe, reka imitima yabo icyungukire mwami Yesu kubona ubutabazi buturuka aho uri. Reka iki gitondo uhirike inkuta zose, uvunagure ibihindizo by'ibyuma umwanzi yabashyizeho, uvunagure Uwiteka imbago zose yabazirikishije, ukura agahato kose kari ku bitugu byabo, nanize imigambi Satani afite ku buzima bwabo, babashe kugirirwa neza nawe Imana mu izina rya Yesu. Ijambo ryawe rigira ububasha mu mitima yabo, rirandure risenye rivunagure buri muzu utateye, buri giti utateye kirandurwe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Uri Imana uhabwa icyubahiro ko ijambo ryawe rigiye gukora umurimo ukomeye mwami, ndetse Uwiteka Imana ikomeye, benshi wavuganye nabi iki cyugoroba kuri ubagire neza, uhabwa icyubahiro mwami kubakijije ukabubarokoye kandi ukabubazanye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Imana ibafashe bene data mwese mutwumva. Hari abatwumva bamaze kugera mu kazi nk'uko nabivuze, hari abatwumva bari mu ngo zabo, hari abatwumva bashomereye, hari abatwumva barwaye, hari abatwumva bari mu nzu z'imbohe, hari abatwumva bafite agahinda gatandukanye, hari abatwumva bafite imibabaro, ndetse umuntu yibaza ngo se ibi byo biramarira iki ko maze igihe kintinze mu kibazo cyanjye. Nje kuguha amakuru meza ko nubwo byaba bitinze ko bidashobora gusoza, kandi ko nugarukira Imana iki gitondo Uwiteka ari bukubohore mu izina ry'umwami wacu Yesu. Nje kuvuga ijambo ry'ubwami, turavuga Imana tubonye umunsi ku wundi, turavuga Yesu tugendanye nawe umunsi ku wundi, turavuga Imana dukoreye umunsi ku wundi itadukoze isoni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nabonye abantu bajya kwa muganga akagenda ashinyirije iryinyo akagaruka kirishinyirije uburibwe bw'igihari, ariko mu rusengero wijira uri imbohe ugataha ubohotse mu izina rya Yesu. Garuka mu gihe cyawe, tabaza Yesu, hamagara Imana igaguhaguruka mu mwanya wawe, igakuvaho mu rugo rwawe, igakurekaho ibintu bimwe na bimwe, igagusiga umwuka mubi, igagusiga karande, igagusiga iyo mizimi kurwanya. Birashoboka kunyura mu bibazo bitandukanye, turabizi turi mu isi yotsa abantu bariho ariko atariho, umuntu aryama ataryamye, agenda atariho, bundi na bundi agasohoka ariko akasohoka gusa physically ariko ahajya atarahamenya. Ariko ubwira ngo ntabwo uri umuntu wo kubaho utazi icyerekezo, ntabwo uri umuntu wo kubaho udafite ingamba, ntabwo uri umuntu wo kubaho udafite iyerekwa, ntabwo uri umuntu wo kubaho udafite icyerekezo. Satani ntakurindagiza, uri umugabo w'Imana, uri umudamu w'Imana, muri ficha yawe iherezo ryawe rigomba kuba ryiza, biri mu mugambi w'Imana. Ntabwo yakuremeye kubabara, ntabwo yagusizira igitutsi ku musozi, waba uzira iby'iwanyu, waba uzira karande, waba uzira iminsi, waba uzira Satani uri hanze, waba uzira ikirere, ugomba kugicika mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Kw'Imana reka nsomere ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice 15 umurongo waho 21. Bibiliya iravuga ngo Yesu arahava ajya mu gihugu cy'Itiro ni Sidoni. Umunyakanani kazi aturuka muri icyo gihugu, arataka cyane ati, mwami mwene Dawudi mbabarira, umukobwa wanjye atewe na dayimoni cyane. Ntiyagira icyo amusubiza, nuko abigishwa be baramwegera baramwinginga bati, musezerere kuko adutakira inyuma. Arabasubiza ati, sinatumwe abandi keretse intama zazimiye zo mu muryango wa Isirayeli. Nawe araza aramupfukamira aramubwira ati, mwami ntabara. Aramusubiza ati, si byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa. Nawe ati, ni koko mwami, ariko imbwa nazo zirya ubuvungukira bugwa buvuye ku meza ya ba nyirazo. Maze Yesu aramusubiza ati, mugore, kwizera kwawe ni kwinshi, bikubera uko ushaka. Umukobwa we ahera ko arakira. Inshuti ya Kristo, iki cyari ikibazo cyari kiguye ku muryango. Uyu munyakanani kazi nubwo atari afite amasezerano y'icyo gihe,
ariko yarayabohoje kubera gukunda Kristo no kumenya igihe cye. Bibiliya irambwira ngo Yesu ahanyura ajya mu gihugu cy'Itiro n'i Sidoni, haturuka umunyakananikazi ku wundi musozi ajya mu gihugu cy'Abatiro n'Abasidoni, arahaguruka. Ariko ngo uyu mukobwa amenya ko Kristo yagendereye uwo musozi, amenya ko Yesu yagendereye ibyo bihe. Jambo ry'Imana rirambwira ngo nawe yari afite igihe afite umwana we w'igicuri, afite agakobwa kamwe gahora kitura hasi. Yari ikibazo ku buzima bw'uyu mudamu, cyari ikibazo adashobora kwihererana, cyari ikibazo yaburiye umuti, cyari ikibazo adafite igisubizo. Ndavugana n'umuntu ufite ikibazo adafite igisubizo, ndavugana n'umuntu urishye kumara igihe kinini, ndavugana n'umuntu uyu munsi wa none ufite ikibazo mu bana be, ndavugana n'umuntu ufite ikibazo cy'ubuzima, ndavugana n'umuntu ufite ikibazo cy'amaraso. Bene data, reka mbabwire uyu mugore yatitabara ngo ahaguruke ngo bwije kuri ngo Kristo aba yaramuciyeho. Yari mu gihe cyo kubabara, yari mu gihe adafite igisubizo cy'urugo rwe, yari mu gihe adafite igisubizo cy'umwana we. Ndavugana n'umutima w'umunyarwanda unyumva, ubwire ngo amahirwe arimo aratambuka. Uyu mugore yatizera Imana nyuma y'uko umugabo atashoboraga kuhagera. Uyu nawe yatakambiye umugore we kuko niwe wari urwaye. Mu gihe umunyakananikazi yatakambiye umwana we, uyu nawe atera intambwe aza ku rusengero aratakamba, aravuga ati umudamu wanjye pastor nabyuka. Umunyakananikazi nawe ahura na Yesu aramubwira ati akakobwa kanjye karagwa igicuri, kamaze iminsi kitura hasi, gafite diamond ugatura hasi, gafite imizimi kiba kagahera umwuka, gafite imizimi karindagiza. Ndagira ngo usubire iwawe urebe igihari, ndagira ngo usubire mu buzima bwawe urebe ikigongana nacyo, ndagira ngo usubire mu buzima bwawe. Nubwo iki giterane cyaba kitari iwanyu, ntabwo cyabuze Imana kugutabara. Nubwo cyaba kitanyuze ku musozi wawe utuye, ntabwo byabuze Imana kugukiza wizeye Imana. Jambo ry'Imana rirambwira ngo arahaguruka. Ntabwo ari Yesu wahagurutse ajya mu rugo rwe, n'uyu mugore wahagurutse ashaka Yesu. Yamufatira mu marembo y'i Sidoni, amufatira mu marembo y'Itiro. Ntabwo yari afite gahunda yo kuza mu rugo rw'uyu mugore, ariko uyu mugore niwe wari ufite gahunda yo gushaka Yesu, ariko atazi naho yamushaka. Karanda y'uyu mugore ntiyamwemereraga gukira. Inyuma hari amasezerano apfuye cyane, inyuma yari afite gakondo ipfuye cyane. Bari baravumwe umuvumo ukomeye cyane, bari baravuzwaho amagambo abana b'Abanyakanani. Abanyakanani bari abantu Imana yashyizeho gakondo, yari yarashyizeho ubuvume. Ni abantu bari baraciwe mu mateka y'ubumana, ariko kubwo kwinginga, kubwo gutaka, kubwo kuniha, kubwo gutera intambwe, kubwo gushaka ku maso y'Imana, ya minyururu wa mugore arayica, ya minyururu wa mudamu ayikuraho, bya bihinduzo wa mugore abikuraho. Rero mbwira ngo kino gitondo hari icyo bakuvuzeho utazi. Bimwe ni ingaruka z'ibyo mwavuzweho, ibindi ni ingaruka zaho tuvuka, ibindi ni ingaruka zaho muvuka, ibindi ni ingaruka zaho mukorera, ibindi ni ingaruka z'ibyo mwakoze. Ariko nje kuguha amakuru meza ngo Yesu yahageze, buri munyururu arawuca, buri kindi zarakivunagura. Kino gitondo haguruka. Uyu mudamu ngo arahaguruka, ahaguruka atazi ibyamuvuzweho. Yari umwana w'umunyakananikazi. Bene Kanani bari baravumwe. Aba ni abana b'umugabo witwa Nowa n'abuzukuru be, bavumwe bazize se kubwo gusuzugura se, nanone kubwo kubahuka se. Aho kugira ngo Nowa avume umwana, bavume umwuzukuru. Arambwira ati bene Kanani muzaba ibi n'ibi, Kanani wawe azaba iki n'iki, avume umwuzukuru. Aba ni abana ba Kanani, aho ngaho ho yari atuye ba Kanani. Uyu mukobwa yari umunyakananikazi, biranashoboka ko byari mu kinyejana cya 5. Yari innocent, ntiyarazi ibyabaye inyuma. Nshuti ya Kristo, yubona udashaka ntabwo ari impamvu z'ukuri mubi, yubona ukora ugahomba ntabwo ari impamvu z'ukuri udashoboye gukora, yubona wiga ntubona akazi si impamvu z'uko utagize amanota meza, yubona ushaka ukabona urushako rwo guhungabanya si impamvu y'uko udafite ubwenge bwo kubaka, yubona ubyaro, yubona utwita ntubyare si impamvu z'ukuba uyu munsi wa none umurura wawe udakora. Ndetse n'abaganga barakubwiye ngo uri muzima nta kibazo ufite. Abantu iyo bakureba baravuga bati ntabwo twumva impamvu urugo rusenyuka n'ubuhanga uyu mugabo afite n'umugore, ariko diamond y'Abanyakanani, diamond yahuvuka, diamond ya gakondo yaho tuvuka. Ndimo navuga ngo kino gitondo zamuka, tera intambwe. Y'umunyakananikazi yari inosa. Ndamubwira ngo nta kibazo ufite Imana yawe itakemura. Ndamubwira ngo ntabwo ari wowe kibazo. Kibazo ni diamond, kibazo ni gakondo, kibazo ni imizimu, kibazo ni Satani yazanywe no kwica no kwiba no kurimbura. Ndavugana n'umuntu nyumva ari mu cyumba cye yarayarira. Ndavugana n'umugore aka kanya wibaza ngo Mana nkora iki ko ntako nagize. Rero nkubwira ngo Yesu yazanye igisubizo cy'ubuzima bwawe. Ndavugana n'umuntu uyu munsi ukoresheje ubwenge bwe bwose, abandi bagutira ubwenge, iyo bakora imishinga biragenda, ariko wowe wabikora bigahomba. Rero nkubwira ngo ntabwo ari impamvu z'uko ubikora nabi,